Jesus! Jesus. Jesus. Jesus! Mbega siporo! Ubu ndi kwirukanka mvunika n'amaguru yanjye, kandi epfiriya ku kigo hariho imijugunya. Ewa. Nabaga hehe ko bamfashe bamvuna? Ewa. Nabaye bosi, ndagaswe. Noneho ewa, ni umuzigo, ndagaswe yewe. Tecnologia! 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 Singiye kuzarwa. Nabaga hehera? Atasa! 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 Ko bwira wakwirwa mu rugo bukira pe! Sha, kanihute njye kureba Ruvumbu. Arampamagaye ngo rwana kurya iminyenga ku kigo, ngo ni cya Ruvumbu cyane kingana kuriya kijya kurya iminyenga ra. Njye kukireba, wenda hari igihe twahura kiri ukuvayo. Kanihute. Kanihute. Cya Ruvumbu ko kirya iminyenga rungana kuriya rurya iminyenga. Mana we, rungana kuriya rujya kurya iminyenga y'abana. Uri kumvuga ngo ikisho? Umuntu nkawe ajya kurya iminyenga yagenewe abana bo muri garidiyene. Pasiko. Ntabwo ari kwa papa, ariko tugomba kubibungabunga n'ibikorwa bya leta. Kosho, wajya umenya ubwenge watekeraho ngo mvuye kurya iminyenga.